abadukurikiye muri hirya no hino tubahaye ikaze urunurugano TV tubasaba gukora subscribe aho muherereye hose waba urwaye waba uri mu kazi kawe runaka ukuhirwa kose tukubwire ko Imana ikuzi kandi ko itaguteye umugongo urunurugano TV nge nitwa Jean Paul Kayitare nkuko bisanzwe tubasaba gukora subscribe imbere yanyu kuri kamera murahabona umugabo w'igihangange ngira ngo yatangira atwibwira murakoze cyane shuti bakunzi ba Urugano TV nawe munyamakuru turi kumwe urakoze kudutumira kugira ngo dusangire ijambo kuko abasangira abajya inama Imana irabagana rero nitwa Gaston Rwaka ndi umunyamakuru ndibanda cyane mu itangazamakuru ryandika nkaba nsesengura cyane mu bijyanye na politiki diplomatie ndetse andika n'inkuru zo muri diaspora murakoze gukomeza gukora subscribe kuri Urugano TV Mujyango mwabyumvise rero uyu ni Rwaka Gaston tugiye kubana akora ku nkuru zitandukanye by'umwihariko za politiki ariko akanasesengura uyu munsi rero harimo haravugwa mu ku ruhando ntabwo navuga ngo ni mpuzamahanga harimo haravugwa umutwe w'iterabwoba wa RNC haravugwa ibijyanye ngo no kuba yaranditse saba son excellence Evariste perezida w'u Burundi kuba ngo yabafasha gushyikirana n'u Rwanda bakaganira turajya ngo utubwire wakunze gukurikirana ibijyanye n'uyu mutwe w'iterabwoba wa RNC uyobowe na Kayumba Nyamwasa wahoze ari mu gisirikare cy'u Rwanda turajya ngo utubwire Rwaka ubundi RNC yatangiye ite hari byinshi twagiye twumva biyivugwamo ubu twavuga ko iri ku rugero rwo kuba yaganira n'igihugu cy'u Rwanda murakoze cyane tugiye mu mateka kenshi uzumva imitwe cyangwa za political forums zitwa amazina meza urumva nk'iryo zina ubwaryo bya Rwanda National Congress ni izina ryiza ariko mu by'ukuri ntabwo nzi ikihishe inyuma yabyo ese n'abantu bashakira u Rwanda ineza ese n'abantu baba bateganya iki ariko mu by'ukuri RNC nk'uko tubyumva yatangiye ibikorwa byayo muri 2010 nibwo yashinzwe ishingwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku ikubitoro yashinzwe n'abantu bane harimo Kayumba Nyamwasa Gerard Gahima Théogène Rudasingwa ndetse na nyakwigendera Karegeya Patrick abo bose mvuze bahoze ari abayobozi bakuru mu ngabo za RPA ariko nyuma nibo bagiye hariya ntabwo nzi neza nimba ari inyungu z'abanyarwanda bashakaga cyangwa ari inyungu zabo bwite ariko tugisasira ikiganiro cyacu kugira ngo tukijyemo neza neza mu mizi struggle yabaye ya RPF Inkotanyi yari ifite ibisobanuro byinshi cyane yari ifite ibisobanuro byinshi kuko yahuje abanyarwanda babaga hano mu Rwanda ihuza n'abanyarwanda bari bari ahantu hose ku isi ku migabane yose ndetse n'abantu bizera Imana yuriya struggle yari ifite ubusobanuro buhagije ntabwo yari y'umuntu ku giti cye kuko harimo ikintu gikomeye cyane cyo kwibohora no gutaha ubwo rero iyi ntambara yabaye yari ifite ubusobanuro bwinshi cyane ntabwo yari intambara y'umuntu ku giti cye cyangwa y'ubwoko ku giti cyabo ariko turebye mu gushinga RNC bari abagabo uko ari bane bari bananiwe gukorana n'i system iriyo ubu ngubu kandi bikaba ari ibintu bibabaje burya kuko nta muntu uhunga kabiri bibe Kayumba Nyamwasa bibe Karegeya bibe Gerard Gahima bose na Singwa bose ni ukuvuga ngo intego icyo bari barwaniriye bari bakigezeho twagomba kuba mu rugo ntabwo umuntu aba iwabo kubera kize cyangwa kubera kene ese tujye kwibaza ese bari bakene ese hari ikibazo bari bafite cy'umwihariko ese ni iki kibazo cyatuma utabi wanyu ushobora kutumva ibitekerezo bya sko cyangwa bya mukuru wawe ariko byo ntabwo byatuma urumva igihugu cyawe urumva ko mu mizi mu gushinga RNC nta mpamvu ihari yatuma abana bareka ishuri yatuma abantu bareka imirimo yabo
ngo baje kubatabara barwane intambara no nta mpamvu il y a pas de causalité politique kandi yo nta mpamvu ya politique ihari na strago yawe nta mizi yabifite no kuvuga ngo mwiremwa rya RNC nta mpamvu abanyarwanda bashobora kumva yatuma basanga bari abagabo usibye ko nanone iherezo ryaje kugaragaza yuko n'ubu nta kintu gifatse kabarwaniye kuko amakuru tugeraho nuko bari abagabo kunari bane usibye uratabarutse ariko abandi baratatanye ntabwo bari kumwe ubumvikana n'umwe nawe kandi ntiwamenya ikibaba cy'umuntu abarimo ese Gaston turagira ngo udusesengurire ubona ari iyihe mpamvu batumvikana abasigayemo urakoze cyane igihe cyose n'urugo reka duhere kuri urugo famiye burya iyo nta mudahuje intego nta cyagenda na izo ntambara yo politiki yabo ni politiki ishaje yo kurangaza abantu na objective iri commun bafite na common ground na rubuga na rumwe bahuriramo kuko ntacyo barwanira mu ncamake yego ibibazo birahari ariko ibibazo biri mu Rwanda ubu ngubu byabaye after struggle byabaye after genocide byari ikintu cyo kongera kwiyubaka mu nzego zose n'ubu rugamba turacyaroriho uko u Rwanda ruracyiyubaka muri field zose eh no kuvuga ngo impamvu struggle yawe idafite orientation nuko na objective commun bafite nta ntego rusange bafite nta kintu barwanira intambara ya FPL inkotanyi yatangiye muri 1990 yari ifite intego abanyarwanda bari hano hanze hano mu gihugu nta mahoro bari bafite nta jambo bari bafite bari babangamiwe na byinshi ikintu bita ivangura karere ivangura moko mu mashuri ibintu byose nta bwisanzure bwari buhari yego n'ubu aracyari urugamba nta yego turacyafite intego hari byagezweho kandi ari byo tukirwanira kugira ngo tugereho byumvikane yuko impamvu ira RNC yapfuye ikivuka nuko nta ntego mu byukuri ifatika ariko hari amakuru avuga ko umwe mu bayiyoboye Kayumba Nyamwasa yazanyemo ibintu by'ubusambo bwinshi bituma hazamo ayo makimbirane byabivuze ko ubusamba bwe bwaba ari ubwa kera cyangwa amafuti ye yaba ari aya kera ngira ngo hari icyo nabiziho bo ndirinda kugira uwo ntunga gatoki ariko la finalité iherezo rizagenda ribyerekana umunsi ku wundi igihe cyose nyine n'umusirikare waba uri ku rugamba avuga ko arwanira igihugu cye ajya mu byo gusahura aratsindwa kuko nta mutwaro aba afite nawe ku bijyanye n'imyitwarire ye aho ari nimbari muri Afurika y'Epfo nimbari n'ahandi ajya ntabwo namushinja ariko mu by'ukuri no ku mutima we asiko ntacyo arwanira kuko icyo yarwaniriye yari yakigezeho ibyo bindi rero ni ukwifuza indamu nimba ari byo atigeze yumvikanaho ndetse mu buzima usibye no muri politique ntabo abantu buzuzanya ntabo abantu bumvikana ijana ku ijana kuko umuntu aba afite ibyiza bye n'ibibi bye ariko nk'umuntu wabaye mu muryango hari behavior runaka agomba kugaragaza ese ikintu ngomba kwibaza mu mwanya we ese dukunda igihugu ese twemera runaka kurusha dukunda igihugu ubundi kurasa igihugu cyawe waharaniriye ukagihindukira ukifuza kugisebya gusebya bagenzi bawe bakuru bawe bari umuntu bawe mwabanye munse rimwe kubera inyungu za politiki ubwabyo n'ubugwari nuvuga ngo impamvu yatumye RPF ijya ku rugamba RPF nk'umuryango wishyira hamwe impamvu yari yagezweho ibindi byose no kwihangana ntabwo mu Rwanda dukeneye abaperezida babiri ntabwo dukeneye ba Paul Kagame babiri umwe arahagije n'undi mu mwanya we hari kitagenda tukajya inama nsubiye rero ku kibazo warumbashije cya Kayumba Nyamwasa habayemo kutihangana kandi igihe cyose yatabemo kwihangana kigaragara n'ubugwari utangira no gushakira amakosa aho atari nanone dusubiye kubw'impamvu uburyo kino gihugu mbona cyubakitse abantu benshi barashakisha amakosa abatari wa mugani umunyarwanda yaciye ngo wagaye ya nka yatangiye kuvuga ngo ifite igicebe kinini yibagiza ko
icyo gice gituma ikama muncya make nta mpamvu ihari yo kuba kwa RNC ngira ngo nabo bari barabizi kutumvikana kwa bo muri politiki kutagira impamvu barwanira nta kuntu bashobora kwiyubaka ibindi byose no guta ibitabapfu hanyuma se Gaston hari kintu ngira ngo ukomozeho abantu bari hanze y'u Rwanda babe abatuye babe abahunze ni bakwiye kubona batekayo mbanyamwasa babona ko kwari impamvu yo kuba bamukurikira nicyo nari ngiye kuvuga abadahari mu Rwanda babishwa byinshi bavuga ko nta bwisanzure buhari ariko tujye tunamenya ikindi kintu urebye ibibazo igihugu cy'u Rwanda cyagiye gihura nabyo kuva mu muzo w'abakoloni kugeza ku ngoma zagiye zitandukana u Rwanda ngende ufata nk'amagi amagi rero umuntu yatwara gahoro gahoro sinzi ibyiza Kayumba Nyamwasa akakanya ashobora kugeza ku Rwanda usibye amagambo nyine y'abantu bitwa ko ari abanyapolitiki njye ngunda gutandukanya icyo kintu les politiciens et les politiciens rero no kubyitondera cyane abantu batari hano mu gihugu imbere ariko nabo ntabwo ari injiji aho abantu bari hanze ntabwo ari injiji bazi bikorwa hanga keretse ariko akundi umuntu ashobora kwijijisha cyangwa agashiraho rideau igihe cyose aba bantu bigira abanyapolitiki bashaka indamu zabo nta kishiremo na wa mugabo bavugaga umuntu ushaka kumukurikira abafite icyo ashaka ariko we nyine nk'umuntu uvuga ko ari muri opposition abafite icyo agamije kandi bimworoheye bikaba byiza yabona n'umukumbi ashobora kuyobya ariko iki nigiye umuntu wese agomba kwirebera n'amaso atitaye ku bw'inyungu ze bwite aho bakareba aho tuvuye naho tugiye umuntu ugana cyangwa se usanga ushyigikira abantu bari mu mutwe w'iterabwoba uwo muntu wamugira iyihe nama kuko hashize imyaka myinshi batubwirwa ko cyangwa se tubona ko umutwe wa RNC ari umutwe w'iterabwoba umuntu umva ko yajya kuwushyigikira wowe wamubwira iki icyo nzi cyonyine kuba abo bantu bane nkubwiye bawushinze bakaba ari abagabo batashobora kumvikana bitewe n'ukuntu nta cyerekezo cya politiki bafite nta n'ubona atinya kuvuga ko mu mibereho y'abisanzwe ari abantu badashoboka ubwabo ikomere abanyarwanda bagize banaharanira ukuntu babahomora ahubwo bakaba bifuza kuba subiza mu kangara tete umuntu wese rero numva ushaka kubagana yarakwiye gusubiza amaso inyuma akareba ubwabo structure yabo ukuntu bari bayubatse nibyo bavugaga ko barimo guharanira ese mu by'ukuri nibyo bari bafite ku mutima ko ubwabo ubashize imyaka 12 niki bagezeho reka tugaruke ku rundi ku yindi site turebe RPF ikimara gushingwa inane gatandatu inane n'umunani aho ngaho abanyarwanda bari hanze kubera kumva uburemere bw'impamvu barwaniraga uburyo bishyize hamwe vuba vuba inane n'umunani 90 urugamba ruratangiye byonyine Fred Rwigema tariki ya mbere kwakira 1990 yari tayari kubona mu cyumweru yaba yafashe igihugu cyose ndetse n'abakurikirana amateka tariki 11 ukwakira ingabo ze nuko atagize amahirwe yo kuba yahise atabaruka ariko tariki 11 inkotanyi zari rwamagana nyuma y'umwe zo kwa 10 umve imbaduko y'umuntu urwanira icyazi urumva rero abo bagabo twe bemero nabo kubazo baye bibaho bararangaye nibaze ibyo barimo bashatse kuyobya imbaga ya benshi harimo abayoboke babo benshi bagiye babura mu buryo nu babura ibirengera kandi ijana ku ijana iyo umwana wawe yabuze mu rugo niwe mubyeyi ugomba kubibazwa singiye kurondogora amazina yabo barazwi ariko nizere ko movement yabo ni movement idafatika ababuri urengero uvuga ushatse kuvuga iki ndashaka kuvuga nka ba Ben Rutabana bari bakomeye muri bo harimo n'abandi bantu bagiye bahunga hano mu buryo budasobanutse bakajya mu mahanga ntitumenye neza bashukwa na ba Kayumba bo ngabo birashoboka kuko byagiye bivugwa mu buryo butandukanye ariko abo bashutswe nabo rero
niba abandi n'ubundi bagomba gushukwa badabasha gusubiza amaso inyuma kumenya ese intambara yabaye twarwanye kuva muri za 90 yari gamije iki objective ya mbere yari ugutaha twaratashye yego hari abavandimwe bacu benshi bene bacu twabuze bishwe muri genocide ayo maraso yabo ubwari turabona bafite ubwenge nitori dukwiye gusimbuza inyungu zacu amaronko yacu bwite no kongera gushaka gusubiza u Rwanda mu bibazo bihari niho ngaruka ndimo kuvuga yuko habayemo indanini kwirengagiza nta cyatuma ubundi ngo nta uteribuye aho yajishije igisaba yego ntabwo ubuyobozi bw'u Rwanda bwera ngo de ariko twemere ko hari byiza byagezweho nubu akaba arimo icyo bita positive political will cyangwa se ushake bwiza ba politique tukagombye gufatira kuri ibyo ngibyo aho kugira ngo tumve u Rwanda twarusubiza mu icuraburindi cyane cyane n'ibintu byabaye hanga njye nk'umuntu wizera Imana nzi ku Rwanda uruzaba super power nubu ni super power tugeranije amateka y'u Rwanda igihe cyose u Rwanda rwabereyeho ubu ngubu u Rwanda rurasurwa ntabwo ari publicité harimo ibintu bigaragara bifatika abanyamahanga bose baza kwigira hano muri iki gihugu cy'u Rwanda bitewe n'ibibazo u Rwanda rwahuye nabyo bitewe n'ubutwari bugaragara mu mateka y'abakurambere bacu hariyo generation iriyo ubu ngubu harimo n'abayobozi dufite ni bake ariko beza bashobora kwemeza ku Rwanda rufite ruvuye naho rugiye ku buryo nabera babandi twubaha ko bafite ubwenge nabo barazana bakiga ese murabona tayi bitangaza kubona His Excellency Paul Kagame ajya gutanga ama conferences mu makaminuza yo ku isi yose akomeye yigisha abana b'abazungu abasharinga experiences u Rwanda rwabonye nyuma y'ibibazo byose byabaye kandi bakabikurikirana ahubwo abanyarwanda aho hose hajya ngo abasangiye ubusa bitane bisamba nabo dusangiye ubusa dusangiye umurage wacu umuco w'abanyarwanda umuco w'ubutwari umuco wo kwihangana nimba tubinagiranye ibibazo ari byo tutumvikanaho ibyo nibyo bigaragaza ko abantu n'ubundi turi abantu ariko ntibivuga yuko ugomba gutangira gusebanya ugatangira kunyura mu nzira zitari zo ushaka amaronko yabo ngira ngo rwaka urakoze ku busesenguzi urimo kugenda uduha nagira ngo tugaruke ku bimaze iminsi bivugwa ko ishyaka rya RNC ryasabye president w'u Burundi kuba yabashyigikira mu kubahuza na leta y'u Rwanda ibyo bintu ni ibintu ngira ngo ndayize Serge yarabihakanye kuri radio tawuka bishobora kuba ari ibintu by'amatracte biraho ngaho ese ubundi ubona bishoboka cyane ku buyobozi bw'u Rwanda bwarabihakanye ngira ngo hari discours zimwe na zimwe zagiye zitambuka zigaragaza ko ibyo bintu atari byo ubundi ubona u Rwanda rwashyikirana n'umutwe w'iterabwoba uwo ari wo wose murakoze cyane nanze gukora isesengura ryimbitse kuri ibyo bibazo aho ndasa n'utanga inama ibyo byose nge ndizera yuko ari ibyifuzo bya bari yabitirira ko ari RNC kugira ngo nyine bagaragare kuko mu gihe cyose nta platform bafite niyo RNC yabo nta kibivuga still yumva jije gutyo mita nsubira kuko cyane twavugaga ko ari intambara yinda no kushaka kugaragaza yuko bariho ariko mu byukuri bari bakora iki bakorera he bakora iki ahubwo tuvuye muri sens ya diplomatie kuko ntabwo ari ishaka runaka ririmo kurwana n'indi shaka nta n'igihugu kirimo kurwana n'ikindi gihugu ahubwo twavuze ko RNC mu mizi ni bamwe mu bayobozi bagisirikare cy'inkotanyi RPF kubera kutihangana kubera kunanirwa kugendera kuri gahunda runaka bahunze bajya gukora ibintu byabo ahubwo mbona nje igihe cyagiye gitambuka nimba koko bumvaga ko ari abanyamuryango bagombaga kwihana nk'abana bihana mu muryango nabi byo kuvuga ngo bazaganira se sur quelle base ariko na pressure government y'u Rwanda iriho yo kuba yaganira
na RNC bitandukanye n'abandi bantu bagiye basebya igihugu bagasebya n'umukuru w'igihugu bigaragara ko ari abantu bari mu rujijo basabye imbabazi barahanga mu gihugu hamwe n'abayobozi abandi bari mu kazi kabo kabure munsi bitandukanye n'abari abantu bazi bigishijwe basa amahame y'umuryango bigize abanzi b'igihugu nuva una diplomasi kugira ngo abamene ibiganiro naba facilitateur naba huza byabagora kugira ngo bahuze bari abantu na nubuyobozi b'u Rwanda buhari uyu munsi bufite intego bufite umurongo wabo so biba bigoranye cyane rwaka kubereca abantu bahunga iyo bahunze igihugu abenshi babara bahunze amadeni baberema abantu benshi baba bahunze amafuti yabo baba bahunze ubutabera nka kabimbanya mwasobe by'umwihariko ngira ngo murabizi uko yari yakatiwe igihano cy'igifungo cy'imyaka 24 cyangwa n'itatu ariko ageze hanze ati ngomba kurwanya ubuyobozi nsize inyuma kubera icyo abantu bagiye bahunze bafite ibyo bahunze bagera hanze bagatangira kugaragara ko kugaragaza ko bari mu opposition urakoze cyane cyo kibazo cyiza numva kandi nasubiza nashizemo amaranga mutima yanjye ahubwo ari ukuri kwambaye ubusa numva ngo abantu benshi dukunda igihugu kubera kidukamira kubera kiduha mata ariko iyo zatetse tutatugaragaza ko tutagikunze rero aba muri kibazo gikomeye cyane kibazo cya patriotisme ukunda igihugu kuko patriotisme ntabwo ari ikintu cyigwa ni ikintu umuntu avuka none se nta bantu uzi baharanira u Rwanda barwitangiye barumena amaraso barurimo kandi badafite uko bigenza kandi tuvuge mu cyama cyari uburenganzira nako bakagombye kuba bafite ako bakaba badashobora guhunga bakaba badashobora no kuruhemukira bakaba badashobora no gutatira igihango bakaba badashobora no gutuka ubuyobozi kandi nabari kubera ari ibicucu ahubwo bari abantu bafite igihango bariho kandi munyamakuru wa Urugano TV nawe ndabikwifuriza kuko ubutwari ni icyo natangiye dutangiye ikiganiro mvuga nta uhungi wabo kubera baburaye nta wanga mukuru we ngo ajye kumuseba kumusebya kubera bafitanye ikibazo baca umugani mu gifaransa ngo le linge sale se lave en famille byumvikane ku muntu wese urimo kudukurikira kuri Urugano TV tumusaba gukora subscribe nyine biba bigoranye cyane gutandukanya umu patriote umuntu ukunda igihugu n'umuntu ugikunda kubera icyo icyo gihugu kimuha niyo mpamvu uzabona abantu benshi iyo bambaye amakoti ari aba ministers ari aba generals baba bavuga igihugu neza ariko bamubwira ngo do izabukuru zirageze taha mu rugo akumva yaba umwanzi nimureke rero duhumeka umwiza w'u Rwanda dore nicyo twaharaniye ibindi byose ni ukubeshya ese mubaze munyamakuru ese nubwo tuvuga ngo runaka arakize runaka arakomeye hari umuntu uryama muri santimetero zirenze 40 hari umuntu uryama amasahani atatu y'ibiryo twese si isahani imwe tuba duharanira kandi yamana ikunda u Rwanda n'abanyarwanda ntabo tuzakena ngo tumare amazi ahubwo ibyiza biri imbere ndibaza ko usibye sur l'aspect politique aba bantu bahunga igihugu bafite ibibazo byabo kubera kutihangana kenshi no kutihangana kutanyurwa ese ugomba kuba mu Rwanda kubera uri general ese mu mateka y'u Rwanda ugomba kuba mu Rwanda kubera uri president cyangwa uri umuyobozi runaka w'ikigo niwaba mu Rwanda uri umuturage ibyiza bakoze ko biba bihari n'ubundi kandi ineza y'umuntu iramusanga tube mu Rwanda kuko ari urw'abasogokuru bacyo yego niyo myanya nituyanze ariko igihe nikigera tuzayibona ariko icyubahiro cya mbere ni ukuba intwari ni ukwihangana kandi tukirinda ubugwari bwo kugenda dusebanya unamenye bari abantu bari hanze b'abanyapolitiki bahunze igihugu hari ikibazo bagira mwe mutajya mumenya kugira ngo babone rasiyo ya ziriya NGOs hari icyo babasaba bagomba gukora amanama asebye igihugu avuga ukuntu mu gihugu hari ubuyobozi bubi none se nkubaze ko twese dushyigikiye icyo bita opposition constructive kutavuga rumwe na leta ariko tugamije kubaka ko igihe cyose iyo ziriya za human rights watch iyo zazanye amareport asebye u Rwanda aribwo numva bari abantu babarwanya igihugu bagirijwe nuvuga ngo nta kantu nakamwe keza kaba mu Rwanda
ibace bugufi bakomeze basaba imbabazi arega yo umuntu yasaba imbabazi na inyuma y'imbabazi ni kuzihabwa eh nawo kuyobya burari nje birantangaza cyane abana babana abanyapolitiki bavuga ko barwana leta iyo baje mu Rwanda barabishimye bagenda basa neza ari urubyiruko tube cyo ku Rwanda rero ari umurage tubasigira n'abasogokuru tuzasigira n'abana bacu nitukarurwaniremo dore ni rwiza rurakamwa nibitaragenda neza bizagenda neza ariko bikiye mu nzira nziza tubashimire rero mwe mwari mudukurikiye ku Rugano TV aho muherereye wose ngira ngo mwumvise ubusesenguzi bw'umunyamakuru Gaston Rwaka tuzakomeza kugenda tubana muri bino biganiro ngira ngo ubutaha tuzagaruka ku bijyanye n'uko Kayumba cyangwa se RNC yaje kujya yihuza n'aba bantu bakurikiranyweho ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi ibyo byose tuzabigarukaho ibyo byose nta gukiye mu ijambo ibyo byose no gushakira inzira aho itari inzira ni imwe ni inzira twari twatangiye tweretse n'abadata n'abakuru bacu ko tugomba gutaha mu Rwanda tukubaka igihugu kimwe tukubaka u Rwanda rumwe ibyo byose nizo byita mu gifaransa inequation nta kintu bivuze no kwisebya ahubwo niyo mivumo uzabona ko izakomeza ikurikirana bamwe na bamwe kuko nta uhunga kabiri umuntu ahunga rimwe kandi afite impamvu yozuye so murakoze cyane Rwaka turagushimiye rero mukomeze mukore subscribe nadukurikire kuri Twitter Urugano TV Imana ikomeze ibahire mu byo mukora murakoze cyane bye bye